hanyuma ndetse bakoresheje n'uburyo bwinshi bagenda bagura n'abantu babaha amafaranga barabatugira ariko hari abandi hari abandi batagomba guha amafaranga bari banameze neza icyo gihe ariko babanyuraho bakajya babadutumaho mbese twebwe bamwe muri twe bagomba kuba barajyaga henshi kutwumvisha ko aho turi tuhagume ndetse tuhakomere ndetse tuhifatire haba hacu nibyo muri 88 bantumyeho abantu n'abandi hari abandi twakoranaga icyo gihe nabaga i Bugande badutumaho baza kutwigisha ko ariko ubundi kariya gahugu muragashakamo iki ko twumvise ngo murashaka gutaha ariko wumva nawe umuntu ukubaza ngo urashaka gutaha iwanyu urahashaka iki iwabo w'umuntu hashaka iki se ni iwabo kuko haba hasa kose baza kutwigisha icyo gihe abo bantu baraza badukwiramo batunyanyiramo batubwira umuntu agiye yaje kundeba ambwira aho aturuka ndiba uko umuntu batumye bari bamutumye aturutse muri Congo mu gihugu cya Congo cyitwaga Zaire icyo gihe hari igihe byabaye murabyibuka murabizi aho abayobozi b'igihugu bavuze ngo igihugu ni gitoya ni gito ntabwo abanyarwanda bagikwirwamo abari hanze nimuguma aho hanze dushake uko abakirimo bakibamo ariko mwebwe nimugume hanze urabyumva rero bya bintu navugaga umuntu cyangwa abantu bamwe bahisemo kugenera abandi uko bagiye kubaho batabifitemo uruhare niba mubyibuka kandi abandi mu by'ukuri iyo mvugo yo kuvuga ngo u Rwanda ni urwaba barurimo abandi mugume hanze niba mutari mubizi reka mbibabwire nicyo cyihutishije n'abantu gushaka kuba muri uru Rwanda ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha mwerewe neza mwese nagira ngo mbanze mbashimire iyi minsi mumaze mwatangiye ejo jye nari mu bindi nari ahandi ariko narakurikiraga nari kumwe namwe ndabashimira akazi keza rero Unity Club n'amateka yayo umuntu ashatse yayibonamo ibintu byinshi kandi byiza by'ingenzi
kimwe cyangombwa umuntu akwiye kuyibonamo biduha umwanya wo guhura tukaganira tugatekereza ndetse tukongera tukabaho ubuzima twanyuzemo bw'imyaka myinshi ubu turasubira inyuma tukaba muri bwa buzima bw'imyaka 30 ishize 25 20 bwari ubuzima bukomeye ariko ni n'ubuzima wigisha hari byinshi twabivanyemo ubwo buzima rero uko bukomeye ni nako bwubaka bwubaka abantu bwubaka n'igihugu ndetse Unity Club rero duhuye umwanya ndetse ikanaduha no kongera gushaka muri ndi umunyarwanda byinshi bikubiyemo byadufasha gukomeza kwiyubaka nk'abantu cyangwa se kubaka igihugu ndi umunyarwanda nayo ifite ibintu byinshi umuntu ayibonamo cyangwa yumvamo reka mbanze ndetse mpere ku aho bikwiriye kuba bitangirira ndi umunyarwanda icyo tuyumvamo cyangwa n'uyu munsi Unity Club ikidufasha kugeraho ndi umunyarwanda ni ugutekereza uburyo umuntu abantu biyubaka cyangwa se igihugu kiyubaka iyo uvuze ibyo rero uvuga politiki politiki niko imera ndetse niyo ishingiraho ishingirwaho ibi byose twavugaga n'ibyo Wilkins yari amaze kuvuga mu ijambo rye iby'abarinzi b'igihango batubwiye cyangwa se ibyo twabwiwe byabo bakoze byose bishingira kuri yo rusange y'abantu ya society uko babaho uko bahitamo ibyo baba cyangwa uko bakora imirimo yabo ibareba muri rusange reka mere kuri icyo rero ubu navuze kuri politiki mu bitekerezo bya politiki no kwiyubaka cyangwa kubaka igihugu ahenshi haturuka n'ibibazo ubundi umuntu uko washaka kubaho ubuzima bwawe ku giti cyawe nk'umuntu we mu bitekerezo byawe mu bushake bwawe mu myumvire yawe ukavuga uti ngiye kuko ushaka kubaho nk'umuntu ubundi umuntu ubifitiye uburenganzira we nk'umuntu ufite uburenganzira bwo kubaho ubuzima bwawe uko ushaka yaba bibi bizakugiraho ingaruka byaba byiza cyangwa bizakugirira inyungu nyine
politike rero ikifasha kenshi gatandukanye ibintu uko wahitamo kubaho ubuzima bwawe nk'umuntu ntabwo ushobora kubiheraho ngo uvuge ko ugiye no guhitiramo n'abandi uko babaho ubuzima bwabo oya ibyo ngibyo iyo uteyeyo ntambwe ukava ku kwihitiramo kuba ugiye kubaho ko wari ukwiye kubaho cyangwa ushaka kubaho nk'umuntu ku giti cyawe ugashaka kubizana amabandi ubwo ni ukuvuga ngo wagiye muri politiki wagiye muri politiki rero kandi ushaka kugira n'uko abandi babaho abo bandi bagomba kubigiramo uruhare ntabwo wabagenera ntabwo ushobora kugenera abandi bantu uko babaho kubera ko ariko wabihisemo wowe utabibabwiye utabivuganye nabo utumvikanye nabo kugira ngo nabo bahitemo niba babyemeye niba bafatanya nawe niba bumvikana nawe kubwo buzima ari bwo abantu bose bagiye kubaho iyo bigezeho ubwo ni politiki politiki abantu bashyira hamwe bakumvikana ndetse n'ababamo abayobozi cyangwa abajya imbere y'abandi bikunda cyangwa bigenda neza kubera ko bafatanyije n'abandi kugira ngo bumvikane uko ubuzima bwanyu bugiye kubaho reka nongere kuri ibyo mbahe urugero mu mateka mugomba kuba mwaganiriye hano hari byinshi mwavuze byahise birebire igice kinini kindi umunyarwanda kijya kubaho abantu bajya mu ntambara zo kwibohora n'izindi aho byaturutse hamwe muri aho murahazi hari igihe byabaye murabyibuka urabizi aho abayobozi b'igihugu bavuze ngo igihugu ni gitoya ni gito ntabwo abanyarwanda bagikwirwamo abari hanze nimuguma aho hanze dushake uko abakirimo bakibamo ariko mwebwe nimugume hanze urabyumva rero bya bintu navugaga umuntu cyangwa abantu bamwe bahisemo kugenera abandi uko bagiye kubaho batabifitemo uruhare niba mubyibuka kandi abandi mu by'ukuri iyo mvugo yo kuvuga ngo u Rwanda ni urwaba barurimo abandi mugume hanze niba mutari mubizi reka mbibabwire nicyo cyihutishije n'abantu gushaka kuba muri uru Rwanda ndetse ntabwo bagarukiye aho ndabyibuka muri 1988 hariho uko kuvuga ngo abantu batari mu Rwanda bahunze ntibanavuge
aho byahereye abantu bajya kuva no mu Rwanda guhaheraga amateka aho abantu babishakiye baho babishakiye bagahera amateka aho ngaho amateka agahera kuvuga ngo abantu bamwe bari hanze abandi bari mu Rwanda ariko ntusobanure ntagira usobanura atari ko abari bahanze bagiyeyo bate byagenze gute kugira ngo abanyarwanda bamwe bavanwe mu Rwanda babe hanze byagenze bite agahera hagati abayobozi bagahera hagati akavuga ngo abari hanze mugume hanze ntabwo u Rwanda rukiri urwanyu hanyuma ndetse bakoresheje n'uburyo bwinshi bagenda bagura n'abantu babaha amafaranga barabatugira ariko hari abandi batagombaga guha amafaranga bari banameze neza icyo gihe ariko babanyuraho bakajya babadutumaho mbese twebwe bamwe muri twe bagomba kuba barajyaga henshi kutwumvisha ko aho turi tuhagume ndetse tuhakomere ndetse tuhifatire haba hacu nibyo muri 88 bantumye aho abantu n'abandi hari abandi twakoranaga icyo gihe nabaga i Bugande badutumaho baza kutwigisha ko ariko ubundi kariya gahugu muragashakamo iki ko twumvise ngo murashaka gutaha ariko umva nawe umuntu ukubaza ngo nk'uko ukubaza ngo urashaka gutaha iwanyu urahashaka iki iwabo w'umuntu hashaka iki se ni iwabo kuko haba hasa kose baza kutwigisha icyo gihe abo bantu baraza badukwiramo batunyagiramo batubwira umuntu agiye yaje kundeba ambwira ahaturuka ndi buko umuntu batumye bari bamutumye aturutse muri Kongo mu gihugu cya Kongo cyitwaga Zaire icyo gihe afata umwanya kunyumvisha ko turi mu ngabo za Uganda icyo gihe twari mu ngabo bamwe muri twe twari mu ngabo z'icyo gihugu cya Uganda kunyumvisha ngo biriya bintu tujya twumva ngo murashaka gutaha ka Rwanda muragashaka hiki mwakareke abakarimo ndetse ukumva ubabariye n'abakarimo kuko reba ngo ni nkuvuga ngo n'ubundi ntikabaho so ni mukarekere kuvuga uti se abantu bo turabaretse usibye uburenganzira bwacu kuvuga ngo abarurimo ntibariho nimubareke uko babaye amubwira nti kuri ibyo ntabwo twumvikana u Rwanda uko ruri kose ni rwo rwacu icyo gihugu cyacu naho ibyo avuga ndamubwira nti wowe uvuga ngo umeze neza yari umukire kuko yarakize cyane bikabije ndamubwira nti ariko ubuzima ntabwo ari ubukire ubuzima birenze ibyo gukira wakira agahirwa ni byiza ariko kwambuye ikindi kintu kitari ubukire cyangombwa icyo byose bishingiraho ubukire ntacyo buba bukimaze kubwo naramubwiye nti niyo twabyemera ntireka mvuge ngo nemeranyirije nawe tugiye ku Rwanda tukurwihorera naha ngaho ureba ariko noneho ndagaruka nawe aho uturuka wavuze mukomeye muri ibitangaza mufite ibintu byose nabwo muriye
uru muturage urumunyagihugu w'urwego rwa kabiri cyangwa rwa gatatu ntabwo mu rwambe rurimo nayo mafaranga yose murumva icyo nshaka kuvuga yes secondary citizen no munyagihugu uhabwa iby'abandi basize abanyiri igihugu barabanza bagahitamo bakavanamo ibyabo ibisigaye urumunyagihugu ukuru rw'urwego ujya gufata ibyo basize nabwo ntabwo uri we njye sinshaka ubwo buzima ibyo mbwira yo gukomera hano ahasi iwacu no gukomera sinabishaka uko gukomera kwawe ubigumane afata inzara arataha natwe turakomeza dukora ibyo twumvaga dukwiriye kuba dukora ariko igihugu uko tukize ubu ntabwo twagikwiriyemo kubera ko abari ku butegetsi icyo gihe bamaze abantu ntabwo babanje ntabwo twaje tujya mu mwanya w'abantu banze gutsemba kugira ngo tubone gukwirwamo oya ahubwo n'ubundi politiki yabo ngabo niko yari iteye iyo wambuye umuntu rero ikintu icyo ari cyo cyose uburenganzira bwe arushaho gushaka kuburwanira kandi iyo ntambara yo kurwanira ukuri yo kurwanira uburenganzira abantu iteka barayitsinda ntureba nk'aba bandi bariho ubu ngubu barwanya igihugu cyacu ndetse rimwe bo bakanavuga ko ubwo iriya ntambara yabaye kuri ya cya gihe iyo navugaga itangiye muri 1990 uvuga ngo se bariya bo si ko batangiye urabona batarageze batyo ntabwo ari rimwe guteranya na rimwe ni kabiri ntabwo ariko bingana bose hamwe bafashe ukabashyira hamwe bose uko batandukanye mu mibereho mu myumvire muke no mu maparite barimo ukabashyira hamwe ugashakamo umuntu umwe gusa waba afite ukuri avuga ashingiraho ntabwo wamubona kubera iki kubera ko inafakti mu by'ukuri nicyo kibazo abantu rimwe bajya bagira ndaza kubisubiraho nabyo politiki yo hanze isanzwe ku isi bakakubwira ngo ariko mu Rwanda kuki hataba opposition ubonye uko babyumva twabaza ati ariko opposition ashaka kuvuga iki opposition biba co-opposing ikintu icyo ari cyo cyose agira ngo to oppose you must oppose something that is wrong if you want to oppose what is right you have a problem
ikibazo rero cy'i opposition banavuga mu byukuri mu Rwanda kubera amateka yacu n'ukuntu ibintu byagiye bikurikirana ukuntu bikorwa naho biganisha n'uwakwitwa opposition muri yo definition yabo yagira ikibazo kuko opposition uhagarara ku gitekerezo runaka ukavuga uti dore ikintu twambuwe dore ikintu twabujijwe dore ikintu kidakorerwa abanyarwanda kandi gikwiye kuba gikorwa ikibazo bafite muri ibyo byose ibyo bafite baheraho bavuga ibyo ni bikeya cyangwa se nta nibihari abo babarimo bavuga ibyo usibye kushaka kuzanira abanyarwanda ubuzima bubi naho se yindi umunyarwanda tuvuga cyatwigishije ni iki cyangwa icyo yahereyeho ni iki cyo yahereyeho ni ukuvuga ngo n'umwana akanaka uwo ari we wese w'idini yariyo yose w'ubwoko bwariwe bwose wakarera turuka makari ko kose afite amahirwe angana n'ayundi wari we wese impamvu rero n'ubumwe n'ubwiyunge buvugwa bigenda bikanoroha ndetse n'abanyarwanda bakabyumva nuko babyibonamo nta munyarwanda uhejwe agirewe nabi n'undi munyarwanda w'amafuti ntabwo bivuze iyo politiki n'uwo munyarwanda w'amafuti wagiriye undi nabi bigarukiraho ntabwo ari igihugu ntabwo ari politiki igihe amahirwe rero akwiriye atyo ni nacyo gitanga umutekano noneho reka nsubire kuri politiki rusange yo ku isi hose murabizi ko hagiye hakabaho imvugo ivuga ko nyine kuri ibyo ngibyo abantu ntabwo ngo ntibinyagambura twavuga ubumwe bw'abanyarwanda kwangwa ngo gushaka gushyira abantu hamwe ni ukuvuga ko ushaka kubayobora mu kintu kimwe wowe ushaka twabwira tutoya ni ugushyira hamwe ngo abo bashyize hamwe bumvikane inzira banyuramo uko bashaka ariko bari hamwe ibyo twabibonye kera twebwe rero rugikubita nicyo nshaka kugarukira ku byo navugaga politike yo hirya no hino ku isi ntihagere hano umbwira igihugu ku isi ari igito ari ikinini kidafite ibibazo birimo anger birimo protest ntihagire ukimbwira ndetse reka no kwirwa mvuga ibyo turabizi ko ari byinshi ariko mumbwire muri bya bihugu byaduteye imijugujugu yo kuvuga ngo turashyira abantu hamwe ngo turakora icyaha bariya bategeka isi nyine nimumbwire kimwe muri byo kidafite ikibazo nimukimbwire hari abambaye amavesti y'umuhondo
harabandi babikora mu bundi buryo harabirwa bavuga ngo no murashaka kuva mu muryango twagiyemo kandi murashaka ku kugaruka kuba igihugu cyanyu muzi byitwa Brexit aha wajya mu kinini cyane cy'imbaraga nyinshi ibyo sinirwa mbitindaho ariko ikibazo ni iki kandi buri wese muri abaturuka muri ibyo bihugu barakubwira ngo barabimbwira bagomba kuba babwira namwe baratubwira ngo divisive politics politics of division yatumaze ko bivuga munye mukurikirana ibiganiro no kuri ma television barabyivugira ntabwo ari ibyo mpimbaje ibyo mvuga ntabwo ari ibyo bivuga ndavuga ibyo bavuga bamwe baba baje kubitubwira tukabwira tere ko kumwa dukubisa inkoni ishyano ryose zivuga ngo turashyira hamwe twakoze icyaha kandi divisive politics se mwebwe murayanga mute kwariye mwari mwahisemo muvuga ngo niyo nziza dukwiye gukurikiza none yabagarutse ite kandi kubera ko politics nyine bamenyereye ni ya yindi nk'iyo twabanjemo igira abahutu abatutsi abatwa mukaryana abantu bakajya ku mihanda bagatwika nibikorwa by'amajyambere bitariho batwika n'akazu karaho karyamye ku kandi ubwo mbe bakabutwika nyakatsi bakabishyiraho inkongi za rukarakara bakabomora ubwo ngo ni maritri something politics hanyuma natwe turabyemera turabifata ngo niko bimeze ariko bahoze muvuga guhitamo uhitamo ibikubereye ntahitamo ibibereye abandi niyo bahisemo bakahitamo nabi bikabagaruka ibyo birabareba nawe nuhitamo nabi bizahugaruka nuhitamo neza uzayungukiramo ubu nimumbwire mu myaka 25 ishize ibyo twahisemo nabi twicuza ni ibiki nta nubwo bivuze ko turagera aho dushaka kujya ashwe akazi karacyari kenshi pe ariko inzira ni nyabagendwa ugenda uzi ngo aho buri bwira ugeze hafite umutekano nibucya urongera ugende nibwira ucumbike ariko ni ibintu uzi bifite umutekano muri iyo nzira ndi umunyarwanda rero ni icyo ngicyo bivuze uvuga ngo uko dutandukanye uko ariko kose uko dutandukanye mu bitekerezo uko dutandukanye uko dusa n'uko tureshya n'uko twumva niye turacyari abanyarwanda bakwiriye kuba bakorera amahoro y'abanyarwanda twahuza dute ukuntu dutandukanye kugira ngo tuvanemo ikintu buri wese yibonamo yungukamo twabigenza dute abavuga ko barwanya igihugu bavuga ko bashaka kuzana ibyo bazana ntabwo nzi ibyo ari byo gihe ibyo bazana
no gusenya ibyo twubaka ariko ukiza abanyarwanda abanyarwanda batishyiramo kube bitangaza kundi bo barabyumva umunyarwanda wese ugiyuka musanga aho ari iwe kumubaza ikibazo kubwira ni ikindi arashaka kuvurwa arashaka kuba yagira umutekano akikorera icyo ashaka agacuruza mwana wakiga akagukora ibyo ashaka yarangiza ndetse ukamuha umwanya wo guhitamo nuwashaka kuba muyobora ku rwego rwa even n'urw'umudugudu kuzamura ukagera aho ushaka kugera umunyarwanda arashaka amashanyarazi ntabwo amashanyarazi yahitamo ntabwo akwiriye kubajya mu bwoko runaka cyangwa mu idini runaka mu bantu b'idini runaka cyangwa se mu bafite amahirwe bageze amahirwe bashoboye kwiga bakajya mu mashuri bigasiga ababyeyi bacu cyangwa n'abandi bibereye mu cyaro bagerageza kubaho ubuzima busanzwe ibyo ngibyo mu Rwanda muri politiki y'u Rwanda ntabwo ariko bimeze rero wavuga ngo arashaka kurwanya u Rwanda kugira ngo we ahe abanyarwanda kubaho ubuzima ashaka kurusha ubwo bashaka cyangwa ubwo bafite babonye mu buryo busobanutse nk'ubwo bafite iyo ntambara ntabwo ishobora gutsindwa ntibishoboka ntabwo byabaho ntabwo bayitsinda nk'uko uwarwanye bamubwira ngo iwanyu haruzuye abantu baruzuye ntufite aho ujya inzira ishaka kujya iwanyu wahabujijwe iyo ntambara iroroshye gutsinda urwana intambara kubera ko yabaye mu buzima aho yashakaga kugira uburenganzira buruta ubw'abandi akagira ibyo atunze ndetse akongeraho no gutunga n'iby'abandi yihaye ab'inda nini ab'ibinyoma ab'intashima ab'intagondwa iyo ntambara ntishobora gutsinda ntawayitsinda mu bayirwanira mu barwanira ibyo ntibashobora nta nabuze ntibishoboka ikwiye kuba kinyuramo kuri rero ni iki muri bya bindi navugaga ngo umuntu ahitamo uko aba ubuzima bwe abaho ubuzima bwe akabubaho uko abishaka uwo ntawe ujya kugukoma imbere iyo bitangiriza abandi ubaho ubuzima ushaka wowe niba ari ubuzima bwa rusange bw'igihugu tugomba kubwumvikanaho yarangira hari ikintu nyine bita nka critical mass abantu bumva batyo bumva bashyize hamwe turi abanyarwanda bahagije bavuga ngo twe turakorera inyungu z'igihugu
simbona n'impamvu icyambere bava ku ntego yo gukora icyo gihugu icya kabiri bakwemera bate gutsindwa n'abatagendera ku kuri ntabwo ngabo bashaka kwangiza gusa niba rero muri ndi umunyarwanda tumaze kubaka iyo critical mass ndetse bikaba binarenze politiki y'igihugu abanyarwanda bagenderaho cyangwa bibonamo bisangamo irimo ibintu bibiri bitandukanye na bya bintu navuga yera ibintu bireba abanyarwanda abantu people centered nibireba abantu yanavugaga twahereho twegwe kera naho ibibazo abihugu navuze bifite ibibazo ntabwo byarebye abantu ubahubwo nibyo nicyo kibazo bahanganye nacyo ubu bariho barasubiza uwo mwenda biriya byose ubona by'imyigaragambyo n'uburakari n'iki ni abantu babaza ngo tubeshye kuva kera tubaha uburenganzira ibintu byose mushaka turabatora turabakurikira turabayoboka murangije murimenya igihugu cyose ubuzima bwacyo bukayoborwa na rimwe ku ijana 99 ku ijana bakayoborwa n'abantu bangana na rimwe ku ijana n'ubukungu bw'igihugu bwose bukagenda bukajya mu bantu rimwe ku ijana 99 bagakurikira aba rero ibirebure ibireba n'abantu bishyuza ibyabo ni ukuvuga ngo mwaraduhenze mutugenderaho bagenderaho babagera nka moto umuntu yicara hejuru ya moto araba harabagendesha ubu ni ukuvuga ngo twanze ko mutugendera ku mugongo mugatwara byose tugasigarana ubusa igihe turi kuri uyu muyobongo rero kuri uyu murongo ureba abantu utekereza abantu ubazana ukaba niba hari ababa tumenya ko basigaye hanze tukabazanamo nabo buri muntu wese agomba kugira amahirwe buri wese agomba kugira uruhare agomba kugira umugabane mu abandi bose rusange iyo muri politiki harimo ibyo bintu bibiri rero harimo kwalite ubuziranenge bw'ibitekerezo ibitekerezo byubaka ibitekerezo by'ubumwe ibitekerezo butanga amahirwe angana ibitekerezo biha buri wese umwanya we akwiye cyangwa yishyiramo ndetse cyangwa aharanira uko ashaka icyo ni kimwe icya kabiri yari abantu benshi mu gihugu babyumva batyo umubare n'ubuziranenge bw'ibitekerezo icyo gihe iyo biri hamwe ntabwo mbona umuntu aza umuntu waza agahindura akatobanga ibintu uko ashaka ubuzima bw'abantu uko ashaka icyo gihe abantu babemerera iki mbese kuki kuki umunyacyaha cyangwa ukora nabi ari we utsinda mu bantu benshi mukareba gusa umuntu umujura mwicanye mu akakorana ibintu agahita akagenda ukamwihorera kubera iki kuki ari we kuki abafite batekereza ibintu bizima atari bo batsinda ni ukubera iki habuze iki
iyo ufite umubare ukaba ufite ibitekerezo bizima kuki umuntu yaza ka yaba ari hano yaba ari hanze nicyo twimye naba byo bihugu navugaga bimwe bikomeye byashatse kudutobanga hano turabangira turabananira rwose hari nabazaga kubera ko badufatira mu buzima kuvuga ngo turabaha amafaranga ya development hanyuma ariko mugomba gukora ibi tukabwira tuti nimuyasubirane aho mwayavanye wewe tutwaye tuyakeneye bose amafaranga yo turayakeneye ariko amafaranga atwambura uburenganzira bwacu nimuyagumane niyo mpamvu nibi dukora iby'amajyambere ibi bantu bigerwa ndabwira mwebwe abanyarwanda uko kwiyubaka inzira yo kwiyubaka turimo ntikwiye gusubira inyuma ishingiye ku umwirato wa bamwe cyangwa imitwe minini ya bamwe abantu baraho abo ngabo mujye kwanza mubakosora nibananirana buriya no kubashyira ku murongo birakunda dufite imbaraga zihagije iyo turi hamwe ntawatunanira abigira ba kabutindi kwigira kabutindi muri twebwe abantu dukwiye kuba dukorera hamwe twumva tuzi icyo dushaka ubu ngubu yaturuka hehe cyangwa yaba arinde kuki ugomba kumushyira mu mwanya we ni nako abantu nkatwe nk'igihugu cyacu abanyarwanda ibyo twanyuzemo uko twakubititse uko twageze ntabwo dukwiriye kubivanamo imbaraga dukwiriye kubivanamo kwanga ikibi tugakora icyiza tukwiye no kugira imbaraga zo guhangana n'ikibi ikibi gikwiriye kudutsinda ni iki gite aba shaka kuba bonyine bakagira ibito byo mujye mubashyira iruhande mubihorere ejo u Rwanda rutazongera ruka kandi ntabwo byashoboka bikorwa n'umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu bishaka twese imbaraga za twese bishaka twese bishaka buri wese ko agira uruhare rwe hanyuma byose tukabihuza tukubaka nicyo kintu cya ngombwa bikaba umuco tugakomeza umuco naho bagiye bava mu nzira bagateshuka bakajyamo tuzaduhora tubereka ko aho bashakira bagaruka ariko bagomba kugarukana imico itandukanye niyo bajyanye bagomba gufata umurongo bakamenya ngo kuba iki gihugu dukwiriye kuba ndi umunyarwanda n'umunyarwanda something that should give us pride. Yes, we should be proud of that. And together, muri ndo munyarwanda no bwango twese turi hamwe. Izo mbaraga nta kikwiriye kuduhungabanya. Acyashoboka nta gikwiriye. Ariko tugomba kuba turi hamwe.
n'ibindi byo guhora tuvana mu nzira bitameze neza ibyo byo ni inshingano guhora tunoza tagenze neza kandi twamenyereye gukora ibintu bimwe bitanasanzwe cyangwa tutavuga ngo turabisanga mu gitabo aha naha niko byagenze abantu babaga bafite iki kibazo kinicyo ya twagiye dukora ibintu bimwe bishya tukabona birakunze ibidakunze tushaka ubundi buryo take your dialogue gukomeza abantu guhora bashakisha no muri ibi mwagiye muganira hano mumaze iminsi muganira hano ibi byose nibyo biherwaho kugira ngo dushobore gukomeza gutera imbere hanyuma rero personal choices yes but when it comes to collective must be together to decide what is good for us. For individual life, personal things, it's your business. When it comes to collective life of the nation, it is our business, all of us, not one individual. nagira ngo ntaza kwibagirwa nongere nshimire cyane abarinzi b'igihango batumurikiye n'ibyo bakoze hari ubwo ubyumva ukibaza utari ko bishoboka bite mu bantu burya rero abantu bashatse bakora ibitangaza nyine bi kubona nk'igitangaza kubona abantu batatu batubwiye uyu munsi n'ibyo bakoze n'uko babikoze n'ibyo baheragaho ari ubwo utabyumva neza ukavuga uti se ni abantu aba ngaba ku rundi ruhande hari abandi bantu bo umurimo wabo bari ukubuza abantu ubuzima bwabo gusa niho politiki y'igihugu cyacu n'ubuzima bwacu niho bikomerera kubangikirana imico imeze ityo imico y'abantu bafite umutima nk'uyu abantu batweretse ukabivanga n'umutima w'abandi bari aho umurimo wabo ari ukwica gusa ari ukubuza abandi ubuzima kubihuza ngo tubivanemo ikintu kizima ngira ngo nibyo bigorana n'ubundi nibyo bitubera ikibazo ariko tugomba gukomeza tukagerageza sibyo nagira ngo ndangirize ku kintu kimwe aba bantu bagiye baha amasatifiketi n'ishimwe zangwa amashimwe bagiye babona kandi byiza bishimishije n'uriya mudari uhoraho uriya kuwufite ni byiza ariko nagira ngo kubera ko hari ibikorwa bakora bindi dushobore kuba twabashimira no mu bundi buryo bwo kubaha amikoro nagiye mbona abo baha muzi biriya bita Nobel Prize nagiye mbona bashyiraho za cheque z'amadolari biba ari ukugira ngo bashobore gukomeza gukora akazi kabo neza kari muri iyo nzira ngira ngo mumaze gutanga ibihembo by'ubu buryo abantu bamaze kugera bazambwira ko bamaze kugera nka 40 guhera muri 2015 nyirango ariko ndahera kuba uyu munsi n'abandi b'icyo gihe nabo turabashaka kubona
kuri abamirongo ine burumwe tuzajyana tumuha miliyoni icumi z'amanyarwanda. Turahera kuba uyu munsi n'abandi banyuze aha ngaha nabo muzabibuke mubashyire kuri urwo rutonde rw'aba mwakoze cyane rero kandi uyu mwanya wa Unity Club ndabashimira mwese abayigize n'abayibiteguye n'abagizemo uruhare rw'ibiganiro mwakoze kudusubiza mu mateka tukongera tukabaho bimwe mu byo tuba dushaka kwibagirwa kenshi ngo tubisige inyuma kubidusubizamo nabyo ntabwo ari bibi abantu kwibuka aho bavuye ntabwo ari bibi bituma utibagirwa kandi iyo ushaka ubivanamo isomo rigufasha gukomeza imbere aho ujya bikagenda neza mwakoze cyane rero ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubu maze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zica impuha.